kwiga gutya dukina njyewe bituma mbimenya vuba kandi nabifata cyane kurusha uko mbere byari bimeze tutiga tudakina tutiga tunakora ibintu mbere kwari ukwandika tukicara nyina aho ngaho ukugira n'ubunebwe bwinshi uburyo wenda no gusinzira abo ngubu iyo ubikoze uri kubyikorera mu mutwe araruhuka ntago wagira ibitutsi kandi ubona n'amanota menshi I'm excited 100% because this approach helps runners do not fear to practicing. Because when they practice, they will become, for example, the good innovator. They become a mechanic, for example.